Règle hebdomadaire. Ni gahunda igendanye n'icyumweru. Umuntu muri kureba buryo arubatse, akaba yubatse kuri gahunda zirebana n'icyumweru. Mwakurikiranye neza? Ubwo mu muntu ni uko ameze. Mu nda, uri mu nda ya nyoko babara ibyumweru, yarangiza bityo ni uko bigenda. Yewe n'abaganga bavurira ku cyo bita icyumweru. Cyatumye rero nshaka kugira ngo nibura mwumve ibi bintu. Umuntu afashe pome imwe, tungurusumu eshatu, aramutse adatwite, na karote imwe, yaba ahurije hamwe imbaraga z'ibyo kurya zifite amabara atatu akomeye: ibara ry'umweru w'ikijuju rya tungurusumu, iry'icyatsi kibisi rya pome, iry'umuhondo rya karoti. Izi mbaraga eshatu iyo zihuriye mu maraso zirema imisokoro mu magufa yose. Ikiremye imisokoro mu magufa yose kiba kigiye gutanga imbuto z'amaraso z'amoko yose. Ahantu hambere ibi bintu bikiza ni mu mara matoya, aha kabiri bikiza ni mu mwijima, aha gatatu bikiza ni ukoroshya amara manini, aha kane bikiza ni ibibyimba byo mu mutwe, aha gatanu bikiza ni amaso areba neza, aha gatandatu bikiza ni uko amagufa akomera, aha karindwi bikiza ni uko amaraso yawe aba yuzuye. Uzabikora none, ubikore ejo, ubikore ejo bundi, uzabare gahunda y'iminsi 7. Uba urangije. Nushaka uzabishyire muri gahunda ya mu gitondo, bo ariko ku manywa aho bamaze kuhatubuza, ni uko iyo itegeko rije n'icyaha kiba kije, ubwo ahubwo murava saa 6 mujya saa 8. Barababwiye ngo kurya bimaze kurenza saa 3, umuntu amahane aba yamaze kugira ati kwirirwa rero cyakora ntacyo bitwaye. None ko usanga hari n'igihe umuntu aba yashaka. None se nk'iyo umuntu abyutse ari kuvuga ngo ariko nguri bumvugeho none, sibyo? Ubwo ntaba yamaze kuyashaka. None ubwo se bavuga ngo yabonye yahombye. Murankundira. Ubwo ibi byubaka uruti rwo mu rwego rwita A, impagarike y'umuntu icyo bita skelete iba yuzuye, imitsi iba yuzuye, imihore iba yuzuye, ingingo zose zasubiye mu mwanya wazo, nta rwarenga umupaka. Ndacyari kuri pome, tungurusumu na karoti. Ku baba bakora muri za biro, tungurusumu ikaba ibanukira, mujye muyikatakata, muyivange n'umunyu, muyikuremo umwuka mubi wasigayemo. Kubatinya ko n'ubundi yabanukira, nibagerageze kuyifata, yarangiza bayivange na pome, n'ubundi igabanya izo mpumuro. Mwakurikiye neza? Noneho ibyo uzaba wivuye bihagije. Icyumweru kirarangiye, ndatambutse. Ubwo ku kwezi hasigaye ibyumweru bingahe? 3. Icyumweru cya kabiri ni onyo, indimu, akayiko gato k'ubuki n'ibiyiko 2 by'ibihwagari. Onyo, indimu, akayiko gato k'ubuki n'ibiyiko 2 by'amavuta y'ibihwagari. Iyo umuntu amaze kubona impagarike, aba agomba kwinjira muri gahunda y'ubwenge, kuko n'ubundi waguha impagarike itagira ubwenge, n'ubundi iyo mpagarike bayica bitewe no kubura ubwenge. Niyo mpamvu kubw'iyonyo iri mu bwoko bw'ibintu bitunganya urusobe rw'imitsi yumva, icyo bita système nerveux. Yarangiza indimu ikagira uruhu rwitwa rurimo ikintu bita lycopene n'ikitwa terpene, bibereyeho gutuma amaraso y'umuntu agira akantu kameze nk'isizo gatuma umubiri utarenga umupaka, urugingo rutarenga umupaka rwagenewe, ikaba mu bintu bikingira kanseri. Ubuki buri mu bintu bikomeye cyane bituma umuntu atagira akajagari mu bwenge, kandi umutima ugatera neza bitewe na B ya 8 n'iya 9 bibamo. Ubuki bukagira B ya mbere na B ya 5, bituma umuntu ashobora kwisubiramo nubwo wabana n'abaguhisha uko bakubonye. Buriya hari abantu badategereje ubaragira, ahubwo ubwo wenyine yamara gutaha akongera avuga ngo nahuye runaka arambaza atya, musubiza nti buriya se ni ubupfura, navuze nabi, byagenze bite? Ubwo akaba agarutse. Use kuriya nagenze ndi kwinjira mu modoka ngasunika undi wari uri kwinjira, ni ubupfura, uko yambonye se niba yari umwizera nibyo. Ubu hakaba n'abandi bigendera gusa umujyo nk'ingurube. Buriya ntabwo igira igufa ryo mu gikanu. Iyo yikanze iriruka kugira ngo irebe aho ivuye, ikikanze irahindukira. Ntabwo igira n'umutsi wo mu kurebera. Hari abantu mu buzima bwabo unamubajije uti: "Subira mu byo wakoze uyu munsi nawe urebe ko wabitunganije," ntabwo yomenya uko yavuze n'uko yakoze n'uko yatanze amazi ari aho gusa. Bene aba bakeneye ibyo kurya byo mu bwoko bwa oignon n'ubuki bivanze, amavuta y'ibihwagari ari mu rwego rw'ibitera ikintu bita bien-être physique et spirituel. Umubiri w'umuntu ugubwa neza n'ubwenge bwe bugatuza. Iyi si muri kureba ifite akajagari ko kwiyenza. Umuntu udatuje mu bwenge, aramutse adasaze, yagwara n'ibijugu, kuko nawe tekereza wowe wicaye nk'umubyeyi, abana ari batanu wikoreye, uguhuje hamwe amezi 9 mu nda n'andi myaka 2 yo kumwonsa, nyuma no kumutesha yaguye yagize ate, ukabirundarunda, wajya kubona ukabona byirutse ashaka kukubabaza. Udafite rutangira watahiye utagennye. Wicaye nyoko akavuza impundu yakubyaye, akavuza impundu yabyaye ugukurikira, akavuza impundu yabyaye ugukurikiraho, wajya kubona umaze kubabyira ukabona batangiye kurwana, wakwibaza niba ari wowe bavuye mu nda bikakuyobera. Ukeneye ibintu bisaba kuba byo bita amortiseur bigukandagiraho kugira ngo ibijugu bye kuza. Ukeneye amavuta y'ibihwagari. Ayo mavuta y'ibihwagari iyo yivanze mu maraso y'umuntu abuza amaraso kuremera, akayabuza kwipfundikanya, akananura imitsi, akayibuza kugira inda ntoya ihombanye ngo agire icyo bita sclerose, maze abantu ntibazarwara indwara za pararizi. Iyi kire ya kabiri iri mu bintu bikingira ibibyimba, ikaba mu bintu bizibura imitsi, ikaba mu bintu birinda indwara z'ibicuri, ikaba mu bintu binabivura bivura bya bibyimba, kandi umuntu agahorana icyo bita rendement psychologique complet. Ni imiterere y'ubwenge bwo gutunganya ihora ku gihe. Umenya ngo naramukanye bike imbere simpazi, uyu muntu yangwaho, uyu yankoraho, ibi byangurwa nabi. Ibyo babwire ko umuntu udafite ubwenge bumugira inama, nubwo bamuha abajyanama 1000 ntacyo bamugezaho. Icyakora abakuru bari baragenzuye baravuga ngo uwahannye uwumva ajya agira ngo yarushije abandi guhana. Iyo ni gahunda ya kabiri yo kwivura ukarangiza iminsi 7 nabyo. Gatatu, ubwo ku kwezi hasigaye ibyumweru bingahe? Inanasi, ipapayi, avoka na tomate. Inanasi, ipapayi, avoka na tomate, iyo biriwe nabyo bigakoreshwa iminsi 7. Ibara ry'umuhondo riri mu ipapayi, umweru w'ikijuju uri mu inanasi, icyatsi kibisi kiri muri avoka n'umweru, n'umutuku uri muri tomate. Iyo bihuriye mu muntu bitangira rimwe abasirikari n'amaraso, maze yarangiza umuntu mu buzima ntajya apfa gushotoreka. Buriya biraruhije kugira ngo umuntu akubwire kuri ikintu ngo we kuba cyo. Ubwira umuntu uti wakigoryiwe, ukabona afunze amakofa akuye mu ishati, arabihakanye ati uwo mubagito yaguhaga n'amazi akayareka, ari kwihakanira. Ubwo abaye iki? Abaye cya kintu. Abandi bafite ubwenge, iyo umwise ikintu akora ibintu bitatu: yirinda kuba cyo, akagenzura ko ari cyo, agashaka impamvu aho wahereye kugira ngo nasanga ari byo akosore, nasanga atari byo akwirinde. Uri neza? Nasanga hatokowe atokore, aho wahereye akureho. Uko niko abanyabwenge babaho. Avoka ikabarwa mu kintu bita anti stress. Ntabwo bene abo bazana imirimo myinshi ngo bahangayike. Imirimo ntibayirutisha amasaha, ahubwo afata imirimo ihwanye n'amasaha afite. Niyo ifite amasaha afite, agakoresha imbaraga yaramukanye, yarangiza ubwo bigatuma ibyanze afata ibintu bitatu bikomeye cyane bikorerwa rimwe: kureba igishoboka ngo abikore bwangu, ikidashoboka kugikuramo vuba, no kubipima ku munzani byombi. Abo niyo mikorere y'abanyabwenge. Nta nubwo munyumvishije. Hari igihe tujya tubibabwira nk'uku nguku twarabisomye, ukabona wowe bya ubitaye aho. Ariko mperutse kuganira n'umuntu, ndagira ngo ndi kumwe na Benoit, waraza kubyibuka. Ni umuntu bibye batya mu buryo nawe atazi. Hari abatunze telefone ngo bagire ngo baramutse, hakaba n'abazitunze ari igikoresho. Murabyumva? We yari afite telefone igurira $900, ubwo ni hafi 800,000. Barayimwiba. Igihe namubazaga, ndetse wihanganye ko batubwiye ko telefone yawe bayibye, ati ndi ku yindi migabane nakurikiye ibigisho bigishije, nsanga warigishije ngo abanyabwenge ntibatinda ku kidashoboka. Ati rero byo byamfashije, sinongeye gusubira mu buzima bw'igihe ntari nyifite, nsanga ari ibintu bimenyerewe. Iyo abantu ari abanyabwenge, ukabona ikintu kidashoboka tuhatinda. Iyo ubonye gishoboka ukoresha umwete wawe wose. Umurimo w'ubwenge ni ukubishyira ku munzani byose ngo urebe ibishoboka n'ibitaha. Kubu ntabwo ntegereje kuzongeraho 20 cm. Ibyo rero ntabwo ndibujye nicara nisumbukuruza ngo ndebe ko byagize bite. Byararangiye. Ikidashoboka avoka naho igushyira ikakubwira ngo bana n'ibigize bite n'ibishoboka. Ibikunaniye bicumburira ejo, aho kwifata kwitangira itama wibaza uko uzabicumbura ejo. Uye ukera inanasi igabanya indurwe zishaje mu gifu, kuko igifu iyo cyashyushye kubeshya ntibinanirana. Nahoze nibuka mu bitabo nyansoma, hari umuntu yatwizera ngo cyangwa ngo imvururu, hari amahane mu itorero, yarangiza ibintu ntibimeze neza. Wajya gusoma mu bitabo ngo mu gifu haratuza, mu itorero ntabwo hatuza. Ubwo intambara iri hehe? Uko abantu bapakizamo ibiryo niko bapakiza amafuti mu bwenge. Niyo ngo bavuze ngo babaye indesi, ntibamenya gufata imyanzuro, ngo kandi ngo crime gukiranirwa ntibibagora. Aho bavuze ngo no kubeshya biraborohera. None umuntu yatangira yaba adatinye ko avuze ko itari cyo, yarangiza ugahangayika ngo yakubeshye. Ndatambutse ibyo ku ngingo ya kane. Ubu kwezi kumwe ndaba nkurangije. Ni ibiyiko 5 by'ingano zinitse, ni ibiyiko 2 by'imboga za persile, ni ibiyiko 3 by'ubunyobwa. Biribwa mu gitondo, ntabwo biribwa nimugoroba. Bino bindi byo haruguru bishobora kuribwa na mu gitondo cyangwa nimugoroba, ariko bino byo biribwa mu gitondo. Ndasubiramo, ni ibiyiko 5 by'ingano, ni ibiyiko 2 by'imboga za persile, ni ibiyiko 3 by'ubunyobwa. Ntabwo ari byo ubwiririwe. Uramutse ubyiririwe ukihangana ukavuga uti wagifuwe none ndashaka ngo ubyiririwe, abafite uruhara rwihuta rwahagarara. Murankurikiranye? Abantu bose bahuzwe baramutse babiriye bari konsa umwana ntabwo yazagwa igiciro amaze kuba mukuru. Ababyara indahekana yarangiza abana babo bagacuka ari bato ntabwo bazagwara amagufa bamaze kugera mu bugimbi. Ibi ngibi nibyo bitunganya imisemburo ngengamubiri, byo bita hormone, yarangiza bikaba ku rugero maze umuntu ntasaze imburagihe. Gahunda y'imyororokere niho ishobora kujya ku murongo wabigenewe. Aba bene aba babiriye inda ntizikunda gucika. Aya magufa ari kwegerana bitewe n'intebe mbi dufite, umuntu yizingamo nk'inzoka zitari kirizazira umuntu yicara ngo yeme, amagufa ntabwo yakongera kwegerana. Icyo ni ikiribwa. Ubwo gahunda y'ukwezi ndayirangije. Ndasubiramo rero. Pome ya mbere y'iminsi 7 ni pome, uduheke 3 twa tungurusumu na karoti, iminsi 7. Kabiri ni onyo, indimu, akayiko gato k'ubuki n'ibiyiko 2 by'amavuta y'ibihwagari, iminsi 7. Gatatu ni inanasi, ipapayi, avoka, tomate, iminsi 7. Kane, ibiyiko 5 by'ingano zinitse n'ibiyiko 2 by'imboga za persile n'ibiyiko 3 by'ubunyobwa, iminsi 7 mu gitondo. Iyi gahunda y'uku kwezi birahagije guhera ku musatsi ukagera ku rwara, umubiri wawe uwushyize ku murongo. Ikintu waba uvuye nicyo bita, bajya bita ngo ni système glandulaire, ni urusobe rw'imvubura. Kugira ngo umubiri w'umuntu ukore neza biterwa n'izo mvubura, ziba ziri mu bwoko 7 ku muntu uwo ari we wese. None iyi mirire uwayirya atya yakwibuka ubwenge bwe buri ku gihe, yakwibuka ubuzima bwe buri ku gihe, yakwibuka umugongo warakize, yakwibuka yituma neza, yatuma amaso yareba neza, yajya kwibuka agasanga atakigwara ibinya. Iyi gahunda muri kureba, katurebe wenda kuri izo maze kuvuga abajya bumva hariho zimwe bafite. Sawa, abandi bo ati ntabwo dushyira hejuru ahubwo bazabitwandikira. Akimuhana akaza imvura ihise. Kuko guhora mujya mutegereza ngo muzabikorerwa bizagira bite? Impamvu bakujije bitari masse nibyo bivuze. Ntabwo havuze ngo bazavura umuntu wese wemeye ubugorozi, ahubwo havuze ngo hazigishwa umuntu wese wemeye ubugorozi bwo kwivura. Mwakurikiranye neza. Ubu ntabwo naraye aha ngaha, naraye i Kigali, ariko nagiye kuvayo mwabonye igihe nagereye aha ngaha, ariko navuyeyo maze kuvura umuntu uvuye Rwamagana. Abase muri kwibwira ngo ubwo yaryamiriye. None ubwo ubu ninjya gufungura telefone izi nini n'intoya, ndaba mfite ubutumwa butari uko bungana, ariko nubwo bimeze bityo ubwo hari kuniha sinahataha. Akwiriye kubimenya we akamenya uko agira ate, uko yigira. Ku ngingo ya kabiri, ku birebana n'ubwenge, noneho akaba ari ubwenge ushaka ko bujya ku gihe gusa. Icya mbere ni ugufata utuntu bita marakuja. Marakuja ku babaye Kongo, hano mu Rwanda ni utwo bita ubutunda. Yarangiza izindi ni izo muri Kongo abenshi bajya babona binini cyane, bajya bita ngo ni inzabibu, ariko atari zo. Bijya biba umuhondo binini. Ibi bintu muri byo habamo akabuto imbere kabitse amazi atwikiriye akandi kabuto bagereranya na nwayo. Mu muntu mu bwenge niko ameze, afite ubwonko bubika butwikira utwo bita nwayo. Utwo bita nwayo turi amwogo, ubundi ko bita nerone n'imyakura. Utwo tuntu twitwa marakuja, izo bita inzabibu, mumenyereze yazera ku migozi. Ndi muri kubireba. Ibyo byo ubwabyo gusa birahagije gutuma ubwenge bw'umuntu bumenya kwiyibika byo. Icyo mvuze ntabwo mucyumvishije. Kwiyibika wowe, si njyewe wahombye, ubisomera iki hano? Ni ukugira ngo ubisome hano maze untabare. Ni ukugira ngo umfashe kwikorera umubabaro se? Saba kwiyibika njyewe. Nta mpamvu yo kwirirwa ibimbabaje byose mbyanika kuko impungure byanike gusa urebe ukuntu inkoko zibitoragura. Nabivuze ko ibyo binini kandi mvuga n'udutoya, kandi byose birakenewe. Noneho kiriya kinini kiri mu bintu bituma umuntu atagwara ururondogoro, yarangiza kariya gatoya kakaba mu bintu bituma umuntu yishingiriza. Ku isoko nibyo bya mbere bigura make ku isi. Iyo byongereyeho igikoma cy'uburo n'ikiyiko cya sezame ukabikoresha iminsi 7, ubwonko bwawe buba bushyizwe ku gihe. Ariko reka nambaze se koko sibyo? Uwitwa Rwanyonga mujye mwumva hariya mu Bugesera yabwiye se mugabwa mbere, aramubwira ngo mbese ngo ariko njyewe ngo igihe Ubugesera bwaterwaga ngo sinigeze nkuka umutima. Se nawe aramubwira ati mbe wari kukuka utawugira. Iyo turi kuvuga ibintu abantu bakora ngo ubwenge bubeho, sibyo? Ubona umuntu yiyicariye aho ngaho kuko uri kubwira nyakwigendera, kuko abuhombye ntazi icyapfuye, anabwungutse ntabwo abazi icyo yungutse. Umuntu akeneye marakuja, agakenera igikoma cy'uburo, akongera agakenera sezame, maze ubwenge bwe bukagira bute? Bukiyobora ku isi. Simvuze ngo yigire igihangange, ahubwo nuko ubu ngubu iburyo n'ibumoso. Umugore ku mugabo wawe, umugabo ku mugore we, abana ku babyeyi babo. Hari utayoba abanje gushaka abayobya kuri, ahubwo akayoba ahereye kubi. Karora guha inama y'iki kugira ngo mubyumvire, mu nkundire bantu bajya bakorera amafaranga k'abagabo. Wenda niko duheruka abagabo bagiraga amafaranga, biranditswe ngo ajya yanduka impogazi agataha. Uzayazane gusa wagurisha ikimasa, uyarambike imbere y'umugore n'abana be babyiruye b'imyaka 17, 20, 25, ubabwire uti: "Ngaho mutugengere," urebe ko agera nimugoroba. Umwana akubwira ati: "Papa, ngewe ko nta nkweto." Umugore atari kukumenya ko iriba ryanjye ricitse. Ka gahungu ati: "Rya koti rimaze gucuka." Ntibishoboka ngo barebane n'amafaranga. Utegereje ko bazakugengera, ejo bazaza. Kandi ikibazo cy'ikigoryi, kuko ibyara cyangwa kubishaka murabisangira mukabimarana, icya nyuma akakuvuga ko wabacuye, kakugaya pe. Reka mbikore nihuta, ariko ubwo imitaka itaraza niko basengaga. Uze murirutse iyi mvura muri kumva yanakwica umuntu tu. Sawa. Icya kabiri ni amacunga abiri nakurikiranye, ni igikoma cy'amasaka n'ubundi cya gihwagari kiragaruka, cyangwa se wenda elayo bigafasha, kuko nabyo birimo vitamine A ikomeye. Amacunga abiri, igikoma cy'amasaka na elayo. Cya gikoma ushobora gushyiramo elayo, ntacyo bitwaye, ukanywa maze umutima ugatera neza, oxygen ikajya mu bwonko, ukihangana. Igiheruka, icya gatatu, ni imineke ibiri n'amashaza n'ikigori. Mbega ndi kurangiza ntabwo. Icya gatatu ni imineke ibiri n'amashaza n'ikigori. Bitera guseka, bituma umutima utera neza, bigatuma impyiko z'umuntu ziruhuka, yarangiza ibyo bigatera umuntu gusinzira neza. Icya kane giheruka ni igice cya litiro cya beterave n'indimu, ugakora icyo gice cya litiro mu gitondo, iki gice cyacyo cya gatatu ugakoresha mu gitondo, ugakoresha ikindi ku manywa, ikindi nimugoroba, iminsi 8. Aya mezi 2 nuyagenga gutya, uzaze kumbwira ngo mbe ko watubeshye, ko nta cyahindutse. Imana izabashoboze kubishobora. Icya kane ni beterave baharuye bagashyira mu mazi angana n'igice cya litiro, ugakamuriramo indimu nziza nk'ebyiri cyangwa imwe nini, yarangiza ukanywa igice cya gatatu cy'iyo gice cya litiro. Ni ukuvuga ngo kugaba gatatu, ukanywa igice kimwe mu gitondo, ikindi kimwe mu nimugoroba, ukabikora iminsi 8 kugeza kuri uyu munota. Iyi beterave n'indimu iyo bigeze mu maraso y'umuntu, bikoze iyi minsi 8, kanseri yari iri kubungamo ipfa kuri 75%. Ubwo umuntu aricaye gusa, ahubwo ibyo bicaye abantu bari kuryongora no kwicara ngo ariko uzi ko njya numva ngo ari kanseri nzarwara, ko atari giripe cyangwa ibicurane, ngo wigeze uyikiruka, ubwiwe n'iki? Mutakinisha ko ikuzimu hataba heza, ko atari igiti gishibuka ngo uzongera kwicara. Mwareka abantu bakerekeza aho bakora ngo ubuzima bwabo bube bwiza, sibyo? Rero reka duhagararire aha ngaha, Imana izabahe kubishobora. Icyo cyiza iyo umuntu adafite Imana kiramunanira, icyo cyiza iyo umuntu adafite Imana aracyanga, icyo cyiza iyo umuntu adafite Imana arakibagirwa, icyo cyiza iyo umuntu adafite Imana kigwa naho umubiri we. Ndabona twegereje ibihe bishishana bikomeye, ariko imyiteguro yabiri kure cyane. Benshi biyita abakristo ntibabyawe ubwa kabiri. Hindura icyerekezo cyangwa ukuve mu ngabo. Ndabona. Twegereje ibihe bishishana bikomeye, ariko imyiteguro yari kure cyane. Benshi biyita abakristo ntibabyawe ubwa kabiri. Hindura icyerekezo cyangwa ukurwe mu ngabo. Kuba umukristo ni ukwinjiza Kristo muri wowe. Kuba umukiranutsi ni ukuyoborwa n'Umwuka. Kugira umutima uboneye biraharanirwa, abawufite bagira amahoro no mu gihe kibi. Kuba umukristo ni ukwinjiza Kristo muri wowe. Kuba umukiranutsi ni ukuyoborwa n'Umwuka. Kugira umutima uboneye biraharanirwa, abawufite bagira amahoro no mu gihe kibi. Reka kuba umukristo uhora ushaka kwihanganirwa, ukoranye nawe wese akakugira indahiro. Uraterana ugasenga ariko ntabwo ujya uhinduka. Hindura icyerekezo cyangwa ukurwe mu ngabo. Reka kuba umukristo uhora ushaka kwihanganirwa, ukoranye nawe wese akakugira indahiro. Uraterana ugasenga ariko ntabwo ujya uhinduka. Hindura icyerekezo cyangwa ukurwe mu ngabo. Kuba umukristo ni ukwinjiza Kristo muri wowe. Kuba umukiranutsi ni ukuyoborwa n'Umwuka. Kugira umutima uboneye biraharanirwa, abawufite bagira amahoro no mu gihe kibi. Kuba umukristo ni ukwinjiza Kristo muri wowe. Kuba umukiranutsi ni ukuyoborwa n'Umwuka. Kugira umutima uboneye biraharanirwa, abawufite bagira amahoro no mu gihe kibi. Hindura imibereho yawe buri wese akwibonemo. Tanga icyitegererezo mu mvugo n'ibikorwa. Kuba mu itorero ry'ukuri wowe n'ukuri. Ibyakurokora iteka rigiye gucibwa. Hindura imibereho yawe buri wese akwibonemo. Tanga icyitegererezo mu mvugo n'ibikorwa. Kuba mu itorero ry'ukuri wowe n'ukuri. Ibyakurokora iteka rigiye gucibwa. Kuba umukristo ni ukwinjiza Kristo muri wowe. Kuba umukiranutsi ni ukuyoborwa n'Umwuka. Kugira umutima uboneye biraharanirwa, abawufite bagira amahoro no mu gihe kibi. Kuba umukristo ni ukwinjiza Kristo muri wowe. Kuba umukiranutsi ni ukuyoborwa n'Umwuka. Kugira Amahoro no mu gihe kibi.